Bomai. Mwikani. Kandi iruka. Ntabwo bwaki nyuma ngo mukore ntabwo baza afande ngafande kubera iki turasa. Afande kubera iki turanza kugaruka inyuma. Afande kubera iki tureba hejuru. Iyo avuze byama n'ibyama. Haguruka ni haguruka. Muri business hari igihe utajya inama nabo wabyaye. Nese murajya inama mu bintu batazi. Ntabwo wajya kugisha inama umukanishi w'igare ukurura abafo yawe izakanirwa. Arabizi byarava akazi by'igare. Wowe ni gukiva mu kazi. Uri umupolisi. Uri umucuruzi. Ndakugisha inama mu bya network urayizi. Ndajya imbere umuriki. Kuko nijye uza aho tugiye. Nawe bakoce ngo wemere guyoboye. Nuzana umutwe munini urataka. Niba muze ko ni go. Kuko aho tugenda hazi. Wowe nturahamenya. Nawe kandi numara kugira ubumenyi. Haramu utazajya inama nabo wabyaye. Uzajya ubabwira let's go. Then they will follow. Kuko haraho wowe warebye. Nawe haraho wavuye guhaha. Nugera Igoma. Nugera Musanze. Nugera kuri branch yawe. Hari ibyo uzajya ukomanda. Haraho uzaba dictator. Kugira ngo bishobore kugenda neza. Haraho utazagisha inama wo mukorana. Ukajya guhanuza kugisha inama ku bakubyaye. Wagera hasi kugisha inama ahubwo ukinfluencinga network yawe. Icyo udafite ability yo influencinga network yawe, icyo utari good reader, icyo utashobora kubinfluence baza influence. Iyo mu reader ahagaze neza nabo yabyaye barahagaze. Ariko iyo yicaye abo yabyaye bararyama. Kandi yaryamye abo yabyaye barapfa. As the readers, niba ucererwa abo wabyaye barasiba. Kandi niba usiba abo wabyaye bo babivuye. Nta excuse ni mugomba kugira. As the reader, you should have a courage. Nta courage, no success. Nta courage, you are bad reader. Factor ya mbere, iyo mu readers mwiza, nyuma ya system mufite, agomba kuba afite courage. Ku buryo nawe abantu babikubwira batari kurakora. Niba nawe urabikubwira nganakubwire ko kabije ugomba kugabanya ntabwo uzakira. Wakabaye ukora ku buryo abantu bakugira bati warekeye aho wagabanyije ko kabije. Why? Ufite courage. You should have self-confidence, then others can trust you. Confidence. Do you have confidence? Do you have self-confidence? Do you know what you are doing? Do you know where you are heading? You can't have confidence utaza ugiye. Yuza ugende gutambuka nk'umuruza wageri ku muntu kugenda yoboza akeba kuza no confidence. Muri business ugiye urahazi. Do you know your dreams? Do you know your target? Do you know your goal? Do you know the way where to pass to reach there? If not, no confidence. Hegana yashize muri kona kuzi kwazava. Bino mbere naje muna urebe ko wajya, you don't have a confidence. Confidence. Work. Yuko rugira n'amategeko kugira n'amasaha agenda akazi kawe uzagera ku kazi ryari nzajya mpava ryari nizihe task zo gukora nzajya ntanga raporo he muri network ugomba gutanga raporo muri network wiha task z'umunsi dore ibyo ndi gukora uyu munsi dore uko nzabige ukaba ufite gahunda ipanze ufite gahunda yanjye ipanze kuzagera mu kwacu aho nzajya hose ndahazi invitation ya Ethiopia mwarayibonye yego oya kuko nabipanze invitation ya Kongo mwarayibonye yego oya kuko nabipanze. So utegura akazi kawe work. Akazi kenshi niko kabyara amafaranga menshi. Ntabwo uzakora amasaha asanzwe. No more work. Then witegure umusaruro. If you use only ordinary hours, you can't expect ordinary income. It's extraordinary income. You have to put more hours to get a lot of money. It's a lot of activities to get more success. Number 3, success. Success is not a journey. Success it's not a destination. Success is a journey. Number 1 is success. Hapo mturage bakizi ndwara. Huko na mtu mmoja amepona diabetes. Yes. Uko successful. Huko na mtu mmoja amepata desali mu account yake. Yes. Uko successful. To become successful, it's not you to have something. It's to help others to get something. There you are success. You are succeeding. Why? Your people are winning. Why? Your people have something.
But people are getting holes. So you should have your success story. You should have the book showing 10 people, good, no diabetic. 5 good people, no headache. 10 people, no stress now because of having coffee. 20 people having millions in accounts. That is your success. Are you motivated? You should be motivated. Inside the motivation comes especially from your family. I want my children to be better. I was struggling. Nize nabi, mbaho nabi, nyenye. Ndashaka abana banjye bazabeho neza. That is inside the motivation. Iya gusunika ukajya gukora kuko ushaka ko abana babaho neza. Ndashaka muri retirement yanjye nzabeho neza ntaba nka papa cyangwa mama wari uriho nabi. That is inside the motivation. You want to change your family, you want to change your community. Then outside the motivation, I want to help others. Everyone say others. Others. I want to help others. Yifashije abandi nawe bawifashije kuko bawiteganyirije. Baravuga neza wigendere. Your motivation yatuma ukora kuko hari abushaka ko bakiri indwara. Wowe genda uhimba utuntu twawe wikopera ibya Francis. Muramurikire udushya ntago ari ibyo wize n'utwugira gute uhimba. Nigeria bahimbye agashya bandika ku mipira inyuma ngo daily, is it daily income? Ya daily income farmers. Bose batabona n'amakota yariho za logo na karavate daily income farmers. Ako nagashi nakabantongo yarumye aho baciye hose daily income farmers. N'umupolisi ahita bakurikira ati buretse ati mwe muri aba farmers bade iyi duhembwa buri munsi. Hawo dore ditisi yanjye dore niyebyeje dore ejo bundi dore uyu munsi ari bati mvankiramo. Daily income farmers. Himba kasha kawe creativity. Himba kawe wikopera iby'abandi. Ikiwa hijya akajya ko gufungura branches ku isi naho ufite branches zirayize zicuruza kuri za Alliance. Hako nagashya nazanye ndazifungura tumaze kugera around 11. So creativity. Himba gashya kawe. Shiraho trip uzatime uvuga uti uzacuruza kurusha abandi nzamujyana gusura ingagi. That is the promotion. You can do it. Himba gashya kawe. Kandi birashoboka. Birashoboka ko wabikora, birashoboka ko wabigeraho. Motivation irakenewe. Motivation irakenewe kandi. Intelligence irakenewe. Creativity irakenewe kandi. Bidahari ntabwo uzaba ufite courage. Iyi niyo definition ya courage. Bitaho ufite emotional stamina. Ufite emotional stamina ntacyo bigutwara. Ntushobora kubona ufite emotional stamina arira kuko yahombye no. Ntushobora kumubona arakaye kuko bagututse no. Ntushobora kumubona yasamye cyane no kwikontrolinga no. Emotional stamina nta kintu kire emotionnel ashobora gukontrolinga emotions ze zose. If you can't control your emotions, you can't succeed. You should have physical stamina. No one who can trust you udafite physical stamina. Ugaragara ute utambuka ute kuriya baba bakureba iyo unyuraho. Sasa rero iyo mbonye nk'abantu nsubira inyuma nkabanza ngarepeta ukuntu ndatambuka hakiyo mbarokirita nise ndabarokwita mwamaze kuza tayari heko ranzo kavuga umunsi ndatambuka ngiye mu nama wenda birimo ba ministre nze gutambuka yihengendo kabanza ugatambuka nk'ebyiri ngende yise oya ntabwo ijyanye na hari ukayiga neza ukareba ariko se ko bari bunyambika umudari niba mpamagara ndatambuka yihe umunsi ndahura na president none ntambuka yihise ugomba kurepeta otherwise wanasita ukikubita hasi. Physical stamina. Everyone says stamina. You should have a physical stamina. Empathy. Hamuntu n'umwe ubaho udakunda umuntu mwiza, udakunda umuntu mubwira neza. Wakabero ni wa muntu ukunda abantu, wa muntu wita ku bantu, wa muntu udashihura abantu. Hari igihe umuntu afite umushinga ku buryo utapfa no kumwegera. Batigenda ubwire runaka ko arakora iki munsi muramenye umwibwire nowe mushobokanye. If you are like that, no one will trust you. Next again, a good reader agomba kuba ari decisiveness. N'umuntu ushobora gufata icyemezo
ntabwo aba umucanga nganaha ngeyo mbireke mbivuge mbireke mukuru muzi gufata icyemezo kabisa kuryo uvuga uti no nzi guhitamo. Okay, next again. So competitiveness, ukabona umushaka gukompitinga n'abandi nikizakwereka leaders wa fake yabonye agiye atinya marushanwa atinya competition ngenge kwiruka banzige mware ntaho nje nabijemo competition sindushanwa yizindi network zije ndishima kuko mba ngiye kugaragaza imbaraga za alliance. Izindi network zije ntabwo ari ikibazo oya zije ni sawa. I have a good example. Niva kwiga hanze natangiye ibigo bya siporo mu Rwanda ariko niberagaho gusa abantu bakizana bukeye abahungu bahuruduka i Bugande bakoraga ibintu bya massage bajya kuri za radio na televiziyo baravuga barakubita bamwe Kicukiro abandi ku Gisozi abakiriya baje bose banshiraho ndavuga bagiye ku radio na televiziyo sawa nkajya kuri televiziyo bigisha sangahe bigisha saa moya. Okay, njye mukire saa 2 nzajya njyaho bavuyeho hano radio bazasanga baza saa 3. Okay, njye mukire saa 4 nzajya njyaho bavuyeho ubundi ngakurikira ikiganiro cyabo neza nkakitegereza neza hanyuma nkaza mukijya mu cyongereza. Ubundi iyo ufite umukeba hari abakobwa hari abagore bagira ibyago bagaharikwa c'est normal bibaho umugabo akaba agufite ariko ukabona yakunze n'undi tizoke wijya kurwana baragufunga banza wige weakness za mukeba wanjye nta brosa ujye brosa 3 ku munsi. Okay, utaramenya weakness ze ntabwo umugabo urumwigaga mukeba wanjye nazi ko umugabo ke yagenza ajya mukarabye ibirenge uramufite urabanza ukamenya ko ababara akaba ari mukubita njya kwiga karate bwa mbere barambwiye bati rero y'urwana ukubita ahantu hose utangira ukubita imigeri ingume amagambo urufa y'ukubita ubonye hanyuma ukubise ukabona ari kanza asubiye inyuma umenya ko ari bafite inkovu umenya ko higeze kuvunika aho sasa niho ukubita gusa kuko wamaze kubona weakness uratangira ukakubita wabona yo wahabonye sasa niho utera honyine we ntabwo abagifite capacity yo kukurwanya asigara ari gukinga gusa ari gukinga handi hari igipfuko kuko we wahabonye rero ntukubita honyine naha niko bigenda uranze ukamenya weakness ya za company weakness ya bya biganiro bari gutanga ukaza ufite the best software gute wicaye aha hari abantu 100 wabyaye nta na 20 wazanye uri irresponsible wagombaga kubona nkize invitation ukatse imodoka cyangwa ugatega moto ukajya gusura umwe ku wundi mu rugo sumukirias hejye mukajya 12 sukana na 22 nashyizemo konti z'umukora 200,000 se utabikoze iyo notakugurira ntabwo uri responsable uri tereri kandi ntabwo uzasucceed kuna mpamagaye numva ntiri ngo barasaba message nayo ni umuntu aba muri group no you should be the responsible you are responsible y'abantu bose bari inyuma yawe you are the one ngaba ase ndabizi ko saa 7 byo yabihe ko baze bakicangwa barobeki no kumba kubekinga shuka jya no mu buriri kinga wariye yego manari okay ukamworo sukaja kundi wariye yego wakoze homework yuko bango barabizi birwaze nabana as the reader abari inyuma yawe bose you have to be responsible ukamubaza ko mbere nta muntu ushyira muri system hatarigishije bihagarika sana ngutumiri ufite bangahe baguhamagara. You should be responsible. Responsible is very necessary. Utari responsible, no success. Kuko nuwa responsible wa timu yawe ntawaza ngayitwara. Umuntu azajya kujya nigira kubaza ati ko hari ibindi byaje njemo as the responsible you will say na hako se niba harigize kugira ikibazo aho umukorera umuriro ugashiramo ntunabushyiremo muri cash power niba yarigeze kugoma ntumuhe na ya moto niba hari akantu gato cyane kerekanye kuri irresponsible ni gutazagutrustinga akaza kukoza kuri ibi ntabwo byoroshye. So you should be responsible for your team, for your network. Are you running? Yes. Next, credibility. So kugira ngo abantu bagutrustinge kugira ngo abantu bakwizere nuko nawe werekana ko normally hari company tuzi mu Rwanda zifite credibility uvuga ute wana iyo ntawe yake kazabeka za MTN ni company rero biko bifite credibility in the next again. So you should be
should have credibility kugira abantu trusting kuba wigenga sasa ntabwo boshye. Be independent. Kurimo wahisemo utarebye kubana. Otherwise you can't be successful. So ugomba kubaho wumva ko you are loyal. Uri intwari, urashoboye, nta cyapa kugwangara next again. So that is the end. Are you ready? Are you ready?